Imana n'ibindi bitekerezo nk'ibyo. Imana yaremye abantu, hari abo yaremye, ntabwo Imana yaremye abantu ngo nirangize bashyire mu bice nka bya bindi by'ubudehe. Ntabwo Imana yabikoze, murayibeshyera. Iyo ngo aba bazabaho batya, aba babuze ibi, ni uguhora tuba. Nimwe mubyishyira mu byo ngibyo, nimwe mutuma mumera mutyo. Abayobozi bari hano, muri hano mwumva. Ntabwo ariko abashaka kuba gutyo birabareba bazabe batyo. Ntabwo ariko twe dukwiriye kuba tumeze. Ntabwo Abanyarwanda ubundi uko mbyumva niho mpera, ndetse n'Abanyafurika bandi, ntabwo ariko dukwiriye kuba tumeze. Ntabwo ariko ntabwo Imana yafata iyi ntara nini ya Afurika, uzi ko ariyo ntara nini ariko ku isi buriya, igafata abantu barimo bamaze kugera miliyari na miliyoni 300 z'abantu. Imana ukibwira ko yafashe, yagize icyo ikavuga ngo mwebwe mupfuye ubusa, ubwo muzabaho mutyo mutunzwe n'abandi, muteye imbabazi, mucunaguzwa, mucumbagizwa, mukabyemera. Abyemera. Bishoboka bite? Abantu bazima, niba muri bazima, umuntu muzima, yashoboka bite? Ariko muri bwa burenganzira bw'abantu, uwashaka kuba atyo biramureba. Ariko ntitukabe dutyo, ntabwo ariko bikwiye. Mu buryo bw'imikorere rero ntashobora kuva ntavuzeho, kandi subiramo buri munsi, buri munsi, buri munsi. Kubera ku bayobozi bo hejuru, kumanura ukagera ku bayobozi hasi, mu nzego zo hasi zibanze z'abaturage. Abayobozi mudakurikirana ibikorwa byagombaga gukorwa kugira ngo bizamure ubuzima bw'abariya abaturage, mwibera mu isi yindi ntazi yariyo. Kubaza uburyo ufata umuyobozi uwo ari we wese ukamubaza utari ku ibya cya gikorwa, emezo cyagombaga gukorwa aha gifite inyungu abaturage kimeze gitya, kigeze ubwo niwe ubishinzwe yarangiza. Ufite rero imvugo agatangira inkuru ndende zitari n'ibyo wamubajije, gatangira ati yego ati nitwa kanaka turareba ati nari nagiye kwa kanaka navuye kwa gusa uti nakubajije ngo cya gikorwa remezo kivuye kigeze he, ibindi byaho wagiye byaho waraye ibyo warariye ntabwo ari byo nabajije, bigeze he? Ugasanga ntaheruka, nta makuru afite y'ibyo akwiriye kuba akurikirana. Byaba bikorwa, byaba bidakorwa, byaba byarapfuye, ntabyo azi.
ariko igihe utabizi byavuzwa n'iki gupfa ari we wagombaga kubikurikira byavuzwa n'iki ntabwo ibintu byakorwa ntabwo ibintu byabaho kwibahati gusa kandi ugasanga biri hano biri hariya biri hano hose ugasanga niko bimeze kudakurikirana ahubwo abaturage akaba aribo bikurikirana ukajya kubona ukabona no kuri social media no kuri hehe ari no mu nzira gusa yashobe aratabaza agasakuza akavuga atari ko mwadutabaye eh ko maze uruwahe ati mva hangaha nta bayobozi bahari ati barahari ariko ntitubabona ntibatubona ntaho duhuri mudutabare abaturage barinda gutabaza buri munsi kuri buri kintu kubera iki muba muri hehe abayobozi muba muri hehe ntimujya kubakemurira ibibazo wenda ariko ibyanyu ku giti cyanyu murabikemura mukemurira ibyanyu mukarangirizaho karangiriraho yaba mu nzego za leta bikajya no mu nzego z'abikorera mwese mugakora kimwe ibikorwa byagomba gukorwa ntibikorwe amafaranga agatangwa witwa ko agomba kubikora akora ibintu biraho biciriritse tajyanye n'amafaranga azahabwa cyangwa yahawe we akigendera abandi akabasigira ubusa ndetse kenshi cyangwa rimwe na rimwe simbizi imibare ari uwakoreshaga ari uwakoraga bo bakigabanira bakemererwa neza abaturage mu bikorwa bikarangirira abakoresha mwebwe mukwiye kuba mubikurikirana namwe mukabijyamo bikaba inyungu zanyu n'abo mukoresha ariko abo mukorera ntagira icyo bavana ibyo mvuga ntabwo mubizi ntabwo murabyumva murabizi ntimubizi murabyumva ntimurabyumva abantu bahora muri ibi ngibi bite buri munsi ngo tirirwa twirukana abakozi bagize batyo abaminisiteri ndetse n'abaminisita bamwe ubu abaminisitiri cyangwa abandi bayobozi cyangwa iki ubu mwabuze akazi kababanye gake ku buryo mwishakira akanyu katari ko mwagomba gukora birashoboka bishoboka bite bayobozi muri hano nimwe mbwira ba minisitiri ba guverineri ba meya n'abandi muba muri hehe muba mu biki ndashaka kumenya ibyo mubona mumbwira ibintu mubamo bindi birenze iby'akazi mukwiriye kuba mukora ubu ndabibabwira ntabwo ari inkuru numvise nirirwa muri mwe murabizi kandi nimushaka nababwira vuga amazina muhaguruka nirirwa muri ibi ubaza umuntu uti akazi ubwo habaye inama abantu bemeranyije icyo gukora n'uburyo burahari hari ubwo uburyo butaboneka buba budahari ariko bukaba buhari hamara igihe wazabaza bya bindi bigeze ntabwo abizi habyo azi ariko rimwe na rimwe ugasanga icyo azi ni icyasohotse amafaranga yasohotse
ariko nabwo wakomeza wabaza aho yasohotse ajya ntahaze iyo mikorere ni mikorere kita ita cika burundu ngo irangire uko bera iki niba ari ishuri rigomba kubakwa niba ari umuhanda niba ari iki biri no ku nzira biragaragara bikajyaho bikamara imyaka abantu barabivuze uburyo bwarashatswe gukubaka icyo gikorwa agahora yunyeraho abona kitubatse ntagira icyo bimubwira kugeza igihe undi muntu azahanyurira akabaza ati ariko hari ahantu hagomba gukorwa igikorwa n'iki nk'iki ko byahereye he ko twabiganiriye ko n'uburyo bwashatswe ko ntihagire ugusubiza agasa nk'aho nawe atabaho ngaho kandi ari we uhayobora ibyo se ni uko mushaka kumera kwa kundi twabanjirijeho navugaga kuvuga ngo ariko abahora batubwira ibi ngibi by'ibikorwa bigira bitya barashaka kutubuza amahoro yo gucunaguzwa no gucumbagizwa harimo amahoro niyo mushaka icyo ubwacyo ntigishobora kuba kiba nticyabakoresha ibyo mubagombaga gukora ngo mubikore ibyo mushaka nagabanyije guhora umuntu ahora arwana namwe buri munsi buri munsi buri munsi buri munsi hose kandi Prime Minister ibyo turaza kubigenza dute ko ntabwo ntibyakunda ko abantu bamwe babyemera urabizi hari ushobora gukomeza akora bibi avuga ati bariya badukurikirana bazagera aho baruhe barambirwe batureshye ntabwo bamwe muri twe keretse igihe ubuzima bw'umuntu burangirira gusa naho ubundi ntabwo tuzabareka tuzarwana rwose nta Imana mugira nuko hari ubwo hari bitamenyekana muhishirana mukagira mutyo buri wese aka ibyo ubwo nayo ni amahirwe yanyu murayafite ariko uzamenyekana ntabwo uwo uri we wese ubu rwose ni uguhangana twarahendahenze twaringize twakoze buri kintu cyose mukanga mugakomeza mugakora ibyo mukora kandi ntabwo muyobewe ibikwiriye kuba bikorwa nta nubwo muri injiji ngo ntabwo muzi uko ibintu bikorwa ya mwese ahubwo muri igitangaza mwese ibyo ibipfa bipfa kubera ko mwabigenje ukundi gusa ntabwo ari uko mutazi ibikwiriye kuba bikorwa ntabwo ari byo ahubwo mufite indi myumvire tutarasobanura neza reba rero muri ibyo byose navuze ukagira utyo ukabona igihugu kiratera imbere in spite of that igihugu kiratera imbere ekonomi yakuze ni mu za mbere zihuta muri Afurika kandi mukora biriya just imagine so tekereza rero tubicitseho tubiciye burundu cyangwa bigahagarara ibyo noneho twagera kuri kangahe aho kugera kuri gatandatu twagera no ku icumi na cumi na kabiri ku ijana twakwihuta
murashaka kugenda buhoro harimo murashaka kudindira hari arangiza ukabona abana bacu bamwe bagwingira duhora tuvuga buri munsi ariko mwebwe muraho murashishe mumeze mute urashisha abana b'abanyarwanda umubare nkuriya bagapfa urashisha mu biki abana abantu baraho barwaye bwaki urashisha mu biki mpamvu mudahaguruka mugakora ibigomba gukorwa kandi ko bizwi kugira ngo abana b'abanyarwanda nabwo murashaka izina hari izina mu kugira abana barwaye bwaki kubera ko mudakora ibyo mukwiriye kuba mukora ubwo nabyo ni izina mushaka urashaka kumenyekana ku isi ko muri abantu abayobozi bashishe ariko bafite abana barwaye bwaki iyo nayo ni intego mufite intego iyo ni intego abantu bazima bakwiye kuba bari bazima nk'uko nibwira ko mwarimu kwiye kuba muri mufite barangiza abandi nabo bafite uko bameze urumva ngo mwagiye mu hari ibintu mujyamo njya numva n'ubu hari abagira ngo biri no mu nkiko biri na hehe kandi bakagaruka bagasa kuvuga ko leta igomba kubafasha abantu baba mu bintu bya ni nk'ibintu bya tombora n'ibiki ugasanga byagiye ahantu hose mwataye umutwe mwasazega muri mu bintu byamara bamerana nabi mugasubira inyuma mukavuga ngo abantu bafashwe bararengana bararengana wowe wagiye mu bintu by'ubujura urangije urasaba ko leta igufasha kugera gute hari ibi bintu sinzi ibintu byitwa niba ari shia shia seeds ni ibiki what is it ibintu mwagiyemo ni ibiki ukabisangamo abayobozi bose abo bayobozi mwicaye aha murazi ibyo mvuga kuko mubirimo mukajya mu bintu by'ubujura biriya ni nk'ubujuraga cyangwa guhora uri aho bahatisha tombora wowe wabaho wabeshwaho na tombora wowe ubuzima bwawe urashaka kubushyira muri tombora ni nko kuvuga ngo ndaramuka cyangwa sindamuka ukabijyamo muba muri bazima mwebwe ngibyo biri mu baminisitiri biri mu ba generozi baba igisirikare biri mu gipolisi biri mu mukabageho mukajya muri shia seeds niba ari shia seeds niba ari mwamara guhomba udufaranga mwari mufite mwagiye muturunda mu mwobo uri budutware mwarangiza mukaza ngo urareba ngo tugomba gufasha abaturage ngo bafashe abaturage ayo mafaranga iyo yabahaseho ubwo niba ushaka gufasha abaturage tombora mujya muni za tombora erega ubwo n'ubuzima bwanyu niko bumeze n'ubwa tombora ashaka kubaho muri tombora abayobozi mwicaye hano nimwe mbwira ntabwo ari aha abandi bajya kubikora nimwe murajya muri tombora ubu mwabuze ibindi mukora murajya muri tombora abamaze gukora udufaranga akadufata twose agafata miliyoni icumi akazishyirana ngo baramwungukira izindi icumi ngo abone makumyabiri wagenze buhoro ariko
Uri rukujya he urajya he wazikoresha wakoze ukayakoresha kwa ukunguka indimwe byirejo eshatu ukagera kuri 20 urashaka gusa mwisahimwe ukaba bonye uvuye kuri 10 ugeze kuri 20 uje umenya ngo bijyana nuko naya yandi 10 wari ufite ashobora abura nabyo mujye mubyibuka warangiza rero kaza ukaba babandi bagomba gufashwa na leta niba ari wowe warwaraga bwa kihubwo bari abana bazira ubusa niba yagushiraga hariyo kwarwara bwa ki ukabyumva naho utafite aho wirukira ngo ugiye kubwira ngo leta ngo ngushyireho prime minister nta fund sinzumve umuntu wakoze nk'ibyo yabindi rega bagenda bamwe ni nabo bakora bafata ibyemezo byo bakajyaho bakavuga ngo barashaka gufasha abaturage ariko niba baraho bifasha ntagire n'ifaranga na rimwe nzumva ryagiye muri ibyo ngibyo igihugu ifaranga ry'igihugu rizajya rijya mu gufasha abantu bakora bagerageza gukora ntabwo ari abantu batombora abantu batombora ahubwo aho bakuriye kujya ni he rezinefutarante iracyabaho aho nibo bakwiriye kujya bajya ari uwabishutse abantu ari uwabigiyemo bose baba bakwiye kujya aho ngaho bagahurirayo noneho bakabikemura rero ngira ngo murabyumva mwabyihanganiye muduherukana imyaka 3 ishize niyo mpamvu nafashe umwanya wanjye wose ngo tugire byinshi tuganira naho rero ndagira ngo ariko mwisubireho bayobozi mwisubireho abantu bakora ibintu ntabwo umuntu uzajya ubona umuntu uza kukwibutsa uri aho uhagaze mu mwanda akagura ngo ariko uyu mwanda uri he ntuwubona maso yawe kuki atabona maso yawe kuki atabona bidakwiriye kuba bikorwa amaso yawe aguha iki ariko amaso yawe aguha iki kuri mu mutima no mu bwenge iyo bibuzemo nyine ubwo ariko wabishatse ubishyiramo ukabibona ndagira ngo rero reka ndangiriza aha hanyuma ubwo ibindi turakomeza tubiganire mu mwanya uri buze mbifurije inama y'umushyikirano nziza